kuri Aridini yatangiye muri 97 batangira ari abaririmbyi 30 hanyuma njyewe ntihageze 2007 kuri uwo mudugudu mpita nyikunda nyijyamo nabo bangirira icyizere cyo kuntorera ku budirisha hanyuma korali Deni ni korali nziza ushobora kuyikunda nawe uyibonye wayikunda ubu nonaha igeze ku baririmbyi 84. Turabashimiye mwese mudukurikiye, nizere ko mumerewe neza cyane. Geni Didone, Imana ishimwe, nongeye kubaha ikaze cyane, akaba ari kuri gusengarwa. Abadukurikira rero, nizere ko mukomeza kugenda mumererwa neza cyane kandi mugenda mugira ibihe byiza. Mumaze iminsi mubona ko tugenda tubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye, ariko uyu munsi twongeye kwakira bamwe mu bakozi b'Imana. Ni korari iraza kutwibwira nk'uko muri kwibona ku mashusho, n'abayobozi b'iyo korari ni bamwe mu bayobozi b'iyo korari. Nizere ko muraza kuryoherwa cyane, dore ko benshi mutari muherutse kubona amakuru nk'aya ngaya, ariko bagiye kutubwira amavu n'amavuko by'iyo korari, ndetse banatubwire uko bamerewe muri iyi minsi, cyane ko ari iminsi ya sama cyangwa se ari iminsi ahantu hari akazuba, y'akazuba gahari. Rero abantu barakora, abantu bagira ibikorwa bakora, nawe ushobora gusanga hari ibikorwa batubikiye kandi bimeze neza cyane. Reka rero mbabwire ngo tubahaye ikaze mu izina rya Yesu Kristo, ikaze cyane. Ndagira ngo mutangire mutwibwira mbere kuri yambaye rinete, umusize gukurikizaho n'uyu mugabo w'inzobe atwibwire. Murakoze cyane. Nitwa Emmanuel Nshimiryayo, ni njyewe dirisha wa korali Edeni. Nishimiye kubana namwe. Dirisha korali Edeni ni korali ibarizwa ku itorero muri paruwasi. Okay, murakoze cyane. Korali Edeni ibarizwa ku itorero rya Niboyi Kicukiro paruwasi n'ubundi ya Kicukiro Shell. Ni korali nkuru yaho kuri uwo mudugudu. Imana yabanye natwe muri iyi minsi nkuko babivuze mu gihe turimo cy'izuba, ariko turashima Imana ko turi amahoro. Yego. Reka nakire n'uyu papa w'inzobe atangira twibwira. Murakoze cyane. Nitwa Sekindi Inosa. Ndi muri iyo korali Deni, akaba ari nanjye uhagarariye iterambere. Ngiye ufatanya nabo gutekereza cyane ni hehe tuva, ni hehe tujya, ni iki twakora kugira ngo dutere imbere. Izo nshingano zanjye. Murakoze. Izo nshingano zawe wayigeze mu ryari? Njye nagezemo muri 2019 nibwo natangiye kuririmba. Yego. Bimwe mu bikorwa by'iterambere mwamaze kugeraho ni ibihe, cyangwa se mwaba mwaratangiranye ubu ngubu mumaze kugera ku bikorwa? Tugenda wenda duhora n'imbogamizi. Njye ntangiye muri uyu mwaka nibwo nabaye muri komite. Habanje kureba byanze kunze turebe ikora rihagaze hehe, niki twakora kugira ngo itere imbere. Dushingiye ku mateka wenda yavukiye, habaye kwibaza ngo kubera iki turi aha ngaha, niki twakora ngo dutere imbere. Dusanga rero harimo n'imbogamizi zo kuba korali itazwi cyane, dufata icyemezo cyo kuvuga ngo niki twakora kugira ngo noneho twagure communication yayo, wenda n'andi makorali kuryo ajya ku ruhando mpuzamakorali. Dukwa rero ubwo rero niyo mpamvu twabagannye kugira ngo mudufashe. Icya mbere nifuje ni uko nyine haba kwagura communication. Nitumara kwagura communication, noneho hariho no kujya tureba n'andi makorali ni iki aturusha twebwe kuki tutabikora, hakorwa iki kugira ngo natwe tugere ku intambwe. Yego. Areka nakire nanone kandi dirija wa korali Eden atubwire noneho ese korali Eden ni korali ki yatangiye ryari, atubwire n'ibikorwa mufite kugeza ubu ngubu kugira ngo twumve neza ko ushinzwe iterambere maze kutuvunguraho gatoya, ariko nawe tubwire ku mateka ya korali Eden muri make. Okay, murakoze cyane. Nk'uko nyine natangiye mbibabwira, korali Eden ni korali ihimbaza Imana kuri uwo mudugudu wa Niboyi. Hanyuma korali Eden yatangiye muri 97 batangira ari abaririmbyi 30 hanyuma njyewe ntihageze 2007 kuri uwo mudugudu mpita nyikunda nyijyamo nabo bangirira icyizere cyo kuntorera ku budirisha.
hanyuma korali deni ni korali nziza ushobora kuyikunda nawe uyibonye wayikunda ubu nonaha igeze ku baririmbyi 84 ubu nibo bagize nibo bagize korali deni abagabo abagore abakobwa n'abasore harimo ingeri zose mwamaze kugira ibikorwa bibingana iki nk'indirimbo mufite za audio cyangwa se bimwe mu bikorwa mwagiye mukora bifatika ku buryo umuntu dukurikiye avuga ngo korale deni yo ku mudugudu wa nga muri paruwasi ya sheri imaze kugera kuri ibi okay twakoze ibikorwa byinshi twabwirije ubutumwa hanze y'umujyi ndetse no mu mujyi twakoze ingendo zivuga butumwa nyinshi dufite intego yo kugira ngo tugarurire abantu kuri Yesu Kristo hanyuma ibyo ibikorwa tugezeho tumaze gukora album 3 ebyiri z'amashusho n'indi ya audio nibyo bikorwa tugezeho muri iyi minsi dufite intego yo kwamamaza ubutumwa bwiza muri ibyo bikorwa se nkawe nkadirija korali yawe ubu ntihagazite mu biririmbire cyane ku ubu ngubu turi kugenda tujya mu rwego rukomeye mu rwego rwo gukora live recording mu rwego rwo gukora amavideo asa neza mu rwego rwo gukora indirimbo ziri ku rwego rwiza cyane ko Imana yacu ikwiriye ku ibyiza mwebwe mugeze nka korali Eden natwe turi gutera intambwe nziza yo kuba twagera kuri urwo rwego rwo gukora live kandi ni korali imeze neza nziza ifite abaririmbyi bashobora gukora ibyo bikorwa nabo ubu ngubu mufite inzozi ki nka korali Eden dufite inzozi zo gukora ivugabutumwa ryagutse mu Rwanda ndetse no hanze nizo mufite okay reka nsabe na n'ushinzwe iterambere atubwire ku nzozi nyirizina mufite nka korali Eden cyane ko abantu waje usangamo bakeneye ko bakwiriye kwaguka n'iterambere kwe kugira iterambere muri byose wowe nizihe nzozi ufitiye korali Eden nizihe nzozi korali Eden mufite mwifuza kugera hari teme mvuga inzozi zanjye nuko nyigarura ku rwego rw'incompetent ikajyamo rwego mpuzamakora ariko ryo nayo yarushanwa yego ari na mpamvu twifuje kubagana kugira ngo nka gusengarwa wenda hari n'indi nama mwatugira cyangwa se n'ibikorwa by'amavideo yacu byatwamamaza nabyo mu bidufashemo nifuza rero cya mbere nuko twatera imbere ku buryo iza ku rwego rw'incompetente icya kabiri nono ariko intego nyamukuru ubundi ni ukwamamaza ubutumwa bwiza muri Yesu Kristo kuko turi abakozi b'Imana yego ariko noneho naho dukorera n'uburyo iki twakwagura ibikorwa byacu kugira ngo bigere no hanze ko dija bivuze tugomba kwamamaza ubutumwa bwiza mu gihugu ndetse no hanze ari nayo mpamvu twahise dufungura YouTube channel ya korali ugiye kuri YouTube channel ukandika Eden Choir cyangwa se Eden Choir ADPR niboye uhita uyibonaho dufiteho amavideo ubu ngubu 20 hari n'andi tutari uploading ariko tutiganya kugira ngo dushyireho gutyo twamamaza abantu twamamaza indirimbo mu bantu hanyuma turabashishikariza gukora subscribe kugira ngo ibikorwa byacu bijye bijyaho direct hatabaye kuba ngo barategereza kongera kugusacinga twabigezeho rero twafunga YouTube channel dushyiraho n'ayo mavideo so far dufite abasubscribe 1344 yego tumaze kugeraho ubu views mu 44 urumva ko tukiri hasi ariko heza nano rugeneje naho twatangiriye yego icyo rero igisiga noneho ni ukukipa ya YouTube channel yacu kugira ngo none tugende tubona amavideo dushyiraho yego kuko byanze bikunze niba dushaka kwamamaza korali ntabwo tuzayamamaza nta bikorwa dukora tushaka kubikora noneho tukabishya kuri YouTube channel noneho bakajya babibona kenshi noneho n'abadukunda bakadusura n'inshuti zacu zishobora kuza kudukunda n'abandi bakwifuza kuza kudusura twaganira bityo bakanatugira n'inama n'ahangana kubigenda urumva harimo n'inzozi zo kwagura imikoranire hagati n'andi makorali yego nizo ntego mfite kandi nizera ko bishoboka nshingiye aho twabwiye naho tugeze uyu munsi yego
numvisha ari dirija na turiribiraho gatoya twumve yaba ari bisanzwe yaba ari indirimbo yanyu uturimbireho gatoya natwe dufashweho gato tuzi nanone kongera ku kongera kugaruka kutundi tubazo dukeya tugana ku musozo. Haleluya Mwami wa mahoro shimwa urahambaye ufite ubutware bwose n'ubushobozi hatiri cyubahiro cyawe uragikwiriye kwifata nije n'ibizima kuvuga ishime ryawe. Haleluya hosana uhimbazwe. Haleluya hosana uhimbazwe. Mwami wa mahoro shina urahambaye ufite ubutware bwose n'ubushobozi ati cyubahiro cyawe uragikwiriye twifata nije n'ibizima kuvuga ishime ryawe. Haleluya hosana uhimbazwe. Haleluya hosana uhimbazwe. Urakwiriye gushimwa himbazwa wera urera. Urakwiriye gushimwa himbazwa wera urera. Wabereya Bisiraheli amagari n'amafarashi ubambutsa ya nyanja itukura bageze hakurya bararirimba bati fara shinu wihetse mwabiro je mu nyanja natwe mwami mana ujutu rindi namara tuzamuya majwi yacu tukuri rimbira tuti haleluya hosana uhimbazwe. Haleluya hosana uhimbazwe. Wabereya Bisiraheli amagari n'amafarashi ubambutsa ya nyanja itukura bageze hakurya bararirimba bati fara shinu wihetse mwabiro je mu nyanja natwe mwami mana ujutu rindi ntambara tuzamuya majwi yacu tukuri rimbira tuti haleluya hosana uhimbazwe. Haleluya hosana uhimbazwe.
urakwiriye gushimwa himbazwa wera urera urakwiriye gushimwa himbazwa wera urera Waho murakoze cyane baturimbye ati urakwiriye gushimwa urakwiye guhimbazwa urera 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 ni byiza cyane yindi rwitwa ngo iki urakwiriye gushimwa urakwiriye gushimwa nimwe mudirimbo za Korale Denise yego murasaba iki se bakunda cyane Korale Denise abaterankunga bakunda kubaherekeza mu gihe mwagize ivuga butumwa murabasaba iki aka kanya aka kanya turabasaba kudukurikira no gutega amatwi bagakurikira gahunda zacu zose kandi turabakunda yego reka nisabire ushinzwe iterambere tubwire niki musaba bakunda nimba mushaka kuba mukeneye ko supporting cyangwa se bafasha mwivuga butumwa murimo mwikorwa murimo hari abantu babakunda mujya mujyana mu bikorwa bitandukanye hirya no hino nagira ngo ugire icyo wabwira muri aka kanya niwe butumwa wabafitiye muri aka kanya cya mbere turasaba kudukurikira cyane kuri YouTube channel yacu Eden Choir ADPR Niboyi nkuko nababwiye kuko niho dukunze kunyuza ibikorwa byacu twakoze ikindi cyose tugiye gukora nacyo dufite cya uploadinga ako kanya kugira ngo bagireho icya kabiri nuko tuba hafi ndetse no kudusengera kuko turi mwisi bidusaba imbaraga cyane dusaba gukora icya gatatu nuko bafatananya nanjye gutekereza ngo Eden nifuza nintekereza ngo Eden nifuza ubwo ndareba niba baririmbye neza ndati wow niba baririmbye nabi ningiye no kwibaza ngo ni iki nakora nabo te nkunga bacu bidukunze kujyana masoroti ndetse nabandi bakwifuza kujyana natwe dusengera niboye ko ADPR nuko tabibasobanuriye bakwifuza kujyana natwe ni karibu amaremba ruguruye kandi tubateza amatwi ku zindi nama ibitekerezo batwunganira cyane ko tugize amahirwe ko babona no tukanicarana tukabeka bindi runaka igenamigambi ryacu bashobora no kugira izindi nyunganizi baduha bya byiza rero banadusuye aho dusengera kandi byatunezeza cyane ko nako turi kumwe nabo bityo tukabona ko twagura n'igenamigambi ryacu kugira ngo tugere kure nkuko tubyifuza aho wifuza kubasora yabasorate bo nge ndavuga nimero yanjye nk'ugicinzwe iterambere ni 07 8 201 52 ubwo nibura bamvugishije ubwo hari byo ntasobanuro wenda perezida yanyunganira nuko perezida tabonetse kuri impamvu z'akazi ariko turakorana ndahangaha kandi narabizi iyo nimero yanjye nibura bambona cya kabiri turi no kuri Facebook ugiye kuri Deni ukandashaka Eden Choir ADPR Niboyi niyo kwandika Eden Choir watubona watwandikira turi active mujya no kuri Instagram nabwo turahari ni Eden Choir ADPR Niboyi naho watwandikira message yose ndayakira kandi tanyisubiza direct turi online igihe cyose ubwo utahamagara yakutwandikira ku izo mbuga nkoranyambaga dukoresha tugira na email ni choireden@gmail.com hose watwandikira noneho ku bindi birenzeho bakaba batuvugisha tutaye kugira ngo tubabwire irindi ryamigambi ryacu murakoze n'ubuhe butumwa wagenera abakunzi ba abadukurikiye muri kano kanya tugana ku musozo abadukurikiye aka kanya butumwa nabakenera nuko kuko turabaririmbyi turi nkuko nabitangiye mvuga ko turi korali yamamaza ubutumwa bwiza nuko haru nabagenera ubutumwa bwo kwegera Imana mu gihe kisa nk'iki abantu bagasenga ndetse bakarushaho kuva maso kuko Yesu ari hafi kuza yego tugana ku musozo wa nyuma kibazo cya nyuma nifuzaga ko ugira icyo urarikira abakunzi banyu n'iki gishyashya mfite imbere swati indirimbo cyashya swati bindi kugira ngo abantu bakomeze bagire inyota yo kubakurikira abakunzi bacu icyo mbararikira nuko ubu ngubu turi muri studio turi gukora indirimbo nshya
twitegura kubaha indirimbo nshya zitarizo bari basanzwe bazi bashoje bahishiwe abantu bari basanzwe bakunda Korali Edeni mu minsi iri imbere baraza kubona ibihangano bishya bya Korali Edeni. Turabashimiye cyane, nizere ko rero bakunzi bagusengarwa mwaryohewe cyane na Korali Edeni Chorale de Père Niboye, nizere ko mwaryohewe cyane. Nge ni Didone Imana ishimwonganiraga nabo, reka babwire ngo ciao ciao, kandi muzakomeza kugenda mubona ibikorwa byinshi bitandukanye bya Korali Edeni, ndetse tunabasura haba naho bakora umurimo w'Imana, tukomeza kuganiraho n'abaririmbyi baho, nizere ko muza